Ayayayayaya, pamoja wa Kristo. Nimusamure ibiganza, haleluya. Kwizera niko kuza kuzana ibitangaza, igitangaza kikaba kiza gutya ukagiheza abaturage. Kwizera kuza kwama, nubwo waba uri akamuga, uza ugenda utya, kwizera ukagenda ukarusha abagabo barebare b'inzobe bagira imisatsi irende kandi bize, bakigira na hehe na za kaminuza za Amerika. Hari ayo kwiherera, usanze uryamye yakumva, upfukamye yakumva, ugize utya yakumva, umeze utya yakumva, uwaye urya umutsima yakumva. Gusa ni ugusenga. Isubiyemo: uryamye yakumva, uri mu gitanda yakumva, urya umuceri yakumva, urya inyama yakumva, urya isogo yakumva. Gusa gusenga. Iyo usenze, Imana igira ite? Imana isatura imisozi. Nijoro kari mu Matayo, nijoro wakoze cyane. Era bakwiringiraga bari mu mago, tugufite ntitwifuza undi murengezi. Mana wadutabaraga mu minsi yake, nanone nawe. Mana nanone nawe. Uzaturengere tugeze. Reka bakomeje. Kera kera. Bakwiringiraga bari mu mahoro, tugufite twifuza imurengeze. Ufite. Tugufite twifuza imurengeze. Kera kera. Kera bakwiringiraga akwiringiraga bari mu mahoro, Mana we, tugufite ntitwifuza imurengezi. Ufite. Tugufite ntitwifuza imurengezi. Turashimira Imana iduhaye umunsi mwiza, gishinzwe kudukorera twese abari aha ngaha. Abazi ko ari Imana yabikoze bayikomera amashyi kabisa, kuko baracyayafite. Mana wadutabaraga, yes, otalabadala, okay, nibaza. Turashimira umushumba w'iri torero na madame we, turashimira pasitorale yose bakorana n'abadamu babo n'abana babo, turashimira inzego zose zigize iri torero, turashimira n'ubuyobozi bw'abayumbe, abanyamasengesho, abagize uyu munsi wa kabiri kumva ko mugomba kurarika ijuru n'amatayo. Muri abantu beza, muri n'abagabo beza, muri n'imfura. Wotumirwa nyine yotumirwa nawe. Ndamukiriza umuntu umwicarana, umubwire ngo Imana iguhe iminsi yo kurama cyane. Kera bakwiringiraga bari mu Ye. Tugufite ntitwifuza undi murengezi. Mana wadutabara Mu minsi ya kera, Mana we, nanone uzaturengera tugeze kuva. Abakiyafite nimuyazamure, mukomere Imana amashyi menshi cyane. Amen, amen. Turashimira abandi bashumba mwese muri aha mukunda igitaramo, aho muyoboye n'aho mushumbye, kuba namwe muri aha n'abatari abashumba. N'ababyeyi mwese muri aha, ijuru n'amatayo naje ndabishimye. Amen. Mwihariko ndashimira teacher, mwalimu wangu mzee Jonathan. Huyu ndio mwalimu ananifunza kuanza huduma ya neno mpaka kiwango hiki ninafikia. Tunamthamini sana kwa mafuta yale, kwa sababu hakuna mtu bila mtu. Ukitaka ufike kwa watu ni lazima upate mtu, alafu siku utapata mtu utafika kwa watu. Mzee, nakuheshimu sana na ninakupa karibu. Mimi nimetangulia katika mji wa Nairobi, alafu tukapambana na kazi na tungali tunachapa injili. Ulipodondoza kwenye simu ukabonyeza, ukaniambia na wewe uko kwenye karibu ya kuingia Busia, roho yangu imetabasamu. Ndio maana nimesema sana karibu. Shangilia kwa ajili ya mchungaji. Asante sana, nawakaribisha hawa bwana makameramen hapa ambao wanasimama hapa, na nyinyi Mungu awabariki. Ariko nimuza mutanga amaturo muzoza muyatanga, kandi tuza tubateza imbere, mwarangiza followers bakaza mukabona amafaranga. Ariko kubera iki mutaza mutanga amaturo? Kandi nza mbasuzuma mwese, muza muma mushika aho ngaho, ntimuza murangara aho ngaho, ariko wavuze amaturo ntimuza muyatanga. Okay. Panga keyboard neza, nkora akazi kuko niko kanzanye. Jewe sinaje gucuruza, naje kuvuga ubutumwa no gusengera abera, ko niko kazi kanzanye. Batanzi nitwa Matayo Ndamahisi Muhoza, mfite umudamu umwe n'abana 7. Ntaco shinja Imana, Imana yangiriye neza, kandi ngenda mva mu bwiza ninjira mu bundi. Muri aya mezi yashize nabonye umukwe, cyo ni igitangaza Imana yakoze. Mfite imyaka 44, kumva naje Imana yarangiriye neza, takwitagize. Umugabo wo mu ijuru utazamukorera arahombye cyane. Je ndavudutse cyane, n'ubu ngiye gukora akazi. Rero tuganire kuri topike yanjemo muri iyi minsi ivuga ngo menyekanisha Imana yawe aho uri. Menyekanisha Imana yawe aho uri. Turasoma ibitabo bitatu, murihangana nubwo muri abantu beza kandi muzakomeza no kuba abantu beza, mwihanganire dusome izo bintu bitabo bitatu, kandi umuntu uzi gusoma neza ariwe udusoma. Igitabo cya mbere, Gutegeka kwa Kabiri, ibice 32, umurongo wa 7 n'uwa 8 n'uwa 9. Imbaraga z'Imana. Umuntu wa kabiri asome Abami ba Kabiri. Ndagira ngo mbivuge byose tuze gusoma dushoreranye. Abami ba Kabiri ibice 6 no ku 13, ku 14. Uri busome asome 10, asimbage asome 17 cyangwa 16. Abami ba Kabiri ibice 6, 13, 14, usimbe usome 16 ni 17. Mambo ya Nyakati ya Pili sura yake ya 32 na mlango wake wa 7, 8 hadi 9. Turaza gusoma ibyakozwe n'intumwa ibice ni 3 n'umurongo wa 1 kugeza ku wa 3. Ikaze gusoma. Twagiye Gutegeka kwa Kabiri ibice 32 umurongo, turahera ku wa 6, uhere ku murongo wa 7 n'uwa 8 n'uwa 9. Ibuka ibihe bya kera, tekereza imyaka y'ibihe byinshi bya ba sekuruza banyu. 32 Mambo ya Nyakati, Gutegeka kwa Kabiri, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati si ngoma. Ingoma, sibyo? Yawezekana haelewi Swahili. Soma ingoma. Asante sana. Soma ingoma. Ya, nimukomere mushikame, ntimutinye kandi ntimukurwe umutima n'umwami wa Ashuri. Koko. Eh? Genderera bwana. Yes. Cyangwa ingabo ze zose ziri kumwe nawe. Hata majeshi yake wako pamoja na yeye. Kuko iyo turi kumwe irakomeye iruta abari kumwe nawe. Ye turi kugumana yehe mushosi ayimirya bari kugumana yehe. Cyane. Mu ruhande rwe ari kumwe n'amaboko y'umubiri, ari kugumana amaboko gumwego naho, ariko mu ruhande rwacu turi kumwe n'Uwiteka Imana yacu. Ariko mukati kitu twahe turi kugumana na karema umwami ukarema igulu na hasi. Cyane. Menyekanisha Imana yawe aho uri. Niyo idutabara kandi ije kurwanira intambara zacu. Yeye mutabala na yeye waijilwana ntambara zitu, yeye mutabala ye wanavuaruko kuijilwana, we utangalwana, ariko yeye mutabala ye wanavuaruko kuijilwana, amutabala anavuaruka kandu kwe. Hey, hey. Hey! Amen. Aha. Nuko abantu bishingikiriza ku magambo ya Hezekiya umwami w'Abayuda. Imana iguhe umugisha. Asante. Abami bakabiri ibice 6, 13, 14, usimbe usome 16 n'17, urekeraho usome Ibyakozwe n'Intumwa 3 igice cya mbere kugera ku wa 3, twumve ko ndirimba bukeya nimara ninjire mu ijambo. Arababwira ati: nimugende murebe aho ari, tume abo kumufata. Akawaambia, nendeni basi mkamchunguze mahali yupo, alafu nikatume watu wa kwenda kumzoa huyo jamaa huyo. Baramubwira bati ari i Dotani. Wakamwambia mzee, hakuna mahali pengine naishi, yuko Dota. Aherako yohereza amafarashi n'amagare n'ingabo nyinshi. Sukuma. Bagenda ijoro ryose bagota uwo mudugudu. Banagenda ijoro ryose bakwenda mucana, nibashake bazi ijoro ariko umenyekanisha imbaraga zahuri, nibashake bazi amanywa, haijalishi wakuje namna gani, niko ninakuweka kitu ilose bayishe mu ijoro, ariko menyekanisha Imana yawe aho. Arabasubiza ati: witinya, Siogope, kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta abo muri kumwe nabo. Bwana, abo turi kuguma, abo turi kuguma. 16, 17. Tugende ku 17. Nuko Elisa arasenga ati: Uwiteka ndakwinginze, muhumure amaso arebe. Nuko Uwiteka ahumura amaso y'uwo musore arareba, abona umusozi wuzuye amafarashi n'amagare by'umuriro byose. Elisa. Siti pasila kati. Amen. 3 umurongo wa kangahe Ibyakozwe n'Intumwa? Wasomye 16 wayisomye. 16 narisomye. 6, 16 wayisomye, 17 wayisomye. Arabasubiza ati: witinya, kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta abo muri kumwe nabo. Shuka manuka hiyo. 17. Nuko Elisa arasenga ati: Sukuma. Uwiteka ndakwinginze, muhumure amaso arebe. Nuko Uwiteka ahumura amaso y'uwo musore arareba, abona umusozi wuzuye amafarashi n'amagare by'umuriro bigose Elisa. Ibyakozwe n'Intumwa. Tengeneza mambo Mungu, kazi zako zifanyike. 3 umurongo wa mbere. 3 mlango wa kwanza hadi wa 3. Nuko Petero na Yohana barazamuka baja mu rusengero mu gihe cyo gusenga, arico saa ya 9. Hariho umuntu wavutse aremaye ibirenge, yarahekwaga agashyirwa ku irembo ry'urusengero ryitwa Rwiza. ryiza kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero. Abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero, arabasaba ngo bamuhe. Petero na Yohana baramutumbira. Petero aramubwira ati: "Uturebe." Abitaho agira ngo hari icyo bamuha. Petero aramubwira ati: "Ifeza n'izahabu ntazo dufite, ntabyo mfite, ahubwo icyo mfite ndakiguha: mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, haguruka ugende." Amen. Amen. Dukomere ijambo ry'Imana amashyi menshi cyane. Kimwe kuririmbaho gato. Umuntu uzi kubekinga rythme ndirimbiramo afate microphone. N'indirimbo mubona kuri channel yanje cyane ivuga "Baba Mungu tengeneza njia", ariko ndayiririmba yose, ngende gahoro gahoro tuze guhurira kuri "tengeneza njia". Ni katika njia zote ninazo waamuru, enendeni katika njia zote ninazo waamuru, nitiini na mimi nitakuwa Mungu wenu, nitiini na mimi Mungu wenu nitakuwa Mungu wenu. Yesu alisema, "Mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele." Yesu alisema, "Mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele." Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Baba, Baba tengeneza njia hii. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Baba, Baba tengeneza njia hii. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Ah, Baba, Baba tengeneza njia hii. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Baba, Baba, tengeneza njia za watu. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Baba, Baba, tengeneza njia ya. Hey Baba, Baba, Baba tengeneza njia. Baba, Baba Mungu tengeneza njia hii. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Baba, tengeneza njia hii. Hey Baba, Baba, Baba tengeneza njia. Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Baba, Baba, tengeneza njia. Hey Baba, Baba tengeneza njia. Ya Baba, Baba tengeneza njia. Hey Baba, Baba, Baba tengeneza njia. Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Baba. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Tengeneza njia. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Tengeneza njia. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Tengeneza, tengeneza njia. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Tengeneza njia. Hey Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Tengeneza njia. Kanzagira ninjire mu ijambo. Amen. Menyekanisha Imana yawe aho uri. Ubwirwa nimwicare. Ntangiye kubwiriza kera, natangiye akazi. Ubwirwa ni umuntu. Imana yaremye umuntu, kandi uwo muntu kugira ngo azayimenyekanishe yo aho azaba ari hose, atabikoze, yasubiyemo, atabikoze, afite ibindi ahaye amenyekanisha ahari gusa. Na Imana yabantumyeho kuza kubabwira ngo nimwongere mumenyekanishe Imana aho muri. Abanyamakuru baza bamenyekanisha ibyabo aho bari. Iyo tugiye gukora amakwe, bagakora urubuga, bakagenda bamenyesha abantu amatariki ihari. Umuntu ashobora kutamenyekanisha ibyiwe byose, ariko iyo bigeze mu rugo, viza yaza gutya, akama abwira abantu ngo umuriro uratse, nta yandi makuru dufite, viza iraje, none itariki y'umunsi runaka tuzaje Afurika. Kandi ibyo abantu bakabivudukamo, bakabishyiramo imbaraga. Ariko Imana yatumye irambwira muri ukerera, ugenda ubwira abantu batuye Kayole ngo ubabwire ngo bamenyekanishe Imana yabo aho bari. Nimuzamure ibiganza. Yagira umuntu usubira guca hano mu ijuru n'amatayi, wosohoka yosohoka, ariko hano murekeretere ijuru n'amatayi, naje mu kazi. Haleluya! Ibintu bine byotuma tumenyekanisha Imana aho turi iyo tubifite. Icya mbere ni uko tugomba gutunga kwizera. Abaheburayo ibice 11 n'umurongo wa mbere biravuga ngo kwizera ni ukumenya. Okay, naingia sasa hapa. Ubumenyi ntibuba mu biti, buba mu bantu. Kiko ubumenyi ntibuba mu mafi, buba mu bantu. Ibiri ku isi byose bitekenikwa n'umuntu. Mushake kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitabura kuba, kandi ngo niko gutuma ibyo dukora byose bikaduhamiriza kuko ari ukuri. Kwizera ndaza kukugarukaho kuko ni inkingi ikomeye cyane. Ntiwamenyekanisha Imana aho uri udatunze kwizera, ntibishoboka. Kwizera niko kuza kuzana ibitangaza, igitangaza kikaba kiza gutya ukagiheza abaturage. Kwizera kuza kwama nubwo waba uri akamuga ugenda utya, kwizera ukagenda ukarusha abagabo barebare b'inzobe bagira imisatsi irende kandi bize bakigira na hehe na za kaminuza za Amerika. Umuhungu wo mu giturage ufite kwizera akazuminga ibisubizo bikaza mu bakristo. Komera Imana amashyi menshi cyane. Nyura mu misozi, nyura mu mataba, aho hose niko harusha umutima. Ndasaba Uwiteka we kugira ngo afashe. Uwiteka nawe atikisila bantu. Ngiye gutanga haleluya imwe, hari ikindi ngiye gukora. Haleluya, haleluya. Kwizera ni ukumenya rwose ijambo rwose, nta gushidikanya kurimo, nta bintu byo gukekeranya, nta bintu byo gusubira inyuma. Ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitabura kuba. Verbe rwose. Nyura mu misozi, nyura mu mataba, aho hose niko arusha umutima. Ndasaba Uwiteka we Kugira ngo amfashe. Uwiteka nawe natinda kunyumva. Iyo ndimo gusegera mvuga icya kabiri n'icya gatatu n'icya kane, nimara mvuga aba bagabo nasomye, nimuheze Imana icyubahiro, nimuvuge ngo haleluya. Amen. Urayazamura tu, utainua mikono, mimi sichezaki, wayareka urayazamura kuko ikivibura muri wewe nicyo gituma uyazamura. Nimuzamure haleluya. Kwizera kuza kugucisha ku mabariyeri yo mu buryo bw'umwijima. Baravuze ngo kubera kwizera n'intwari imwe tuza turwanisha tugatsinda imyuka y'ahantu ho mu kirere kandi itagaragara gute? Itagaragara. Icya kabiri, kugira ngo umenyekanishe Imana aho uri, ni uko ugomba kuba utunze gusenga, gusenga, maombi. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe. Mungu ampe. Mama Ana Baba Shilo, nione, Mungu amupe mtoto. Mama Ana Mama Ana alipanda Shilo, ili aombe, Muyizi. Mungu amupe mtoto. Mama Ana Mama Ana alipanda Shilo ili aombe, ili aombe, aombe Mungu ampe. mtoto. Mama Ana Mama Ana alipanda Shilo ili aombe, Mungu amupe mtoto. Nimuzamure ibiganza byanyu, haleluya. Nta mugabo wasenze wese, hakuna mwanaume aliyeomba, hakuna mama aliyeomba, hakuna baba aliyeomba mbingu zinyamaze. Gusenga ni urufunguzo ruza rufungura inzira zose, rugafungura amabariyeri yose. Iyo wasenze mu ijoro ibintu bicamo, ku manywa bicamo, imvura igwa bicamo, urubura ruhari bicamo. Bahaye bavuga iyo wasenze ibintu bigira gute? Bicamo. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe, Mungu ampe mtoto. Mama Ana Mama Ana alipanda Shilo ili aombe, Mungu ampe mtoto. Nimwese baritu haleluya. Amasengesho agira amoko menshi. Hari ayo kwiherera, usenze uryamye yakumva, upfukamye yakumva, ugize utya yakumva, umeze utya yakumva, uwaye urya umutsima yakumva. Gusa ni ugusenga. Isubiyemo: uryamye yakumva, uri mu gitanda yakumva, urya umuceri yakumva, urya inyama yakumva, urya isogo yakumva. Gusa gusenga. Iyo usenze Imana igira ite? Imana isatura imisozi. Ngali pole pole bwana, naanza kazi sasa. Undamukiriza umubwire ngo ubure ibindi ntubure kwizera no gusenga. Uraho da, ndatangiye, nababwiye ngo murayazamura amaboko. Erega ntabwo ari Matayo n'Imana. Nimuzamure ibiganza, haleluya. Twajya kubarandika bataza kuvuga ngo nabasize mukera gati umuriro watse. Nimuvuge ngo haleluya. Abari hano nimuvuge ngo haleluya, amina. Gusenga. Icya gatatu ni uko ugomba kubikorana umwete. Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwesa, kuko uteshejwe atazabona Umwami. Kwizera ni umwete, gusenga ni umwete, umwete, umwete. Mama Ana alipanda Alipanda Shilo ili aombe, Mungu ampe mtoto. Mama Ana Mama Ana alipanda Shilo ili aombe, Mungu ampe mtoto. Mama Ana Mama Ana alipanda Shilo iliyoombe Mungu ampe mtoto we. Tanga haleluya. Abantu bavuye mu itsinda ryo gusenga bama bagoronzoka bagaruke mu itsinda ryo gusenga. Ntiwamenyekanisha Imana utari mu itsinda ryo gusenga. Nimuzamure ibiganza, haleluya. Zamura. Ijambo ry'Imana niwe uri aho nogumire Imana siko mubakubarike. Singitinze ko nabonye abandi bagabo hano b'Imana harimo Kerema. Mama Ana alipanda Shilo. Ili aoge. Kelema. Mama Mama Ana alipanda Shilo. Ili aoge. Mungu ampe mtoto. Isi yaremwe n'ijambo ry'iki? Ry'Imana. Sawa, aho ibintu byose iyo habajije jambo. Yohana yaravuze ngo mbere na mbere hariho jambo, kandi uwo jambo yaremwe n'iki? N'Imana. Nta cyaremwe kitararemanywe na jambo. Iyo ufite jambo, jambo, jambo. Nta muntu uzi utunga ijambo ngo agire ubwoba. Nta muntu uzi utunga ijambo avuge ngo abantu bamwanze, nibashake bakwange. Yesu uko bamwanze, ariko kuko ari ijambo arapasinga, aratambuka. Vuga ngo yaratambutse, ntiyarekera aho ngaho, agera no ku musaraba. Vuga ngo yarahageze, ntiyarekeraho, amanuka n'ikuzimu, bashyiraho abarinzi. Abatipe nabo ngo bahura n'igitaramo cyande cya jambo. Iyo ufite jambo, ndabikubwiye kandi ubu ni ubuhanuzi ndiko guhanurira, uzi ugenda utuze. Nta muntu uzi ugira ijambo ngo akubagane mu mutima ngo abure amahoro. Oyeyereka tuza, tuza kumenyekanisha Imana aho uri. Matayo we, Matayo mu Bibogobogo narayimenyekanyishije, ngo ngari Burundi namanatse umuriro, ngo ngare mu Rwanda ndakubitagura umuriro uraka, ngo tugare Nyamagabe twari kumwe n'umugabo witwa Bishop Karegeya, ngo turirimbe gutya: Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli. Muri seminari turi kumwe n'umugabo witwa Pasiteri Napoleo w'abanyabyinshi, umuzungu yamamanuka abwiriza amasaha 2 mu Kinyarwanda, aravuga ngo Icyongereza kigiye iwabo w'Icyongereza. Twaririmbye gusa. Reka nkubwire, ufite jambo ibintu byose biza bivuga ngo habe n'abadayimoni bazavuga ngo akarere habe n'utwo twinjiye hano, abadayimoni bose bari muri Kayole baravuga ngo ijuru na Sikovia, ijuru na Kabiya, ijuru na Matayo riri hano Kayole. Uku kubera iki? Twikoreye iki? Twikoreye ijambo. Kandi ijambo tuzadukora gusa mu kigega cya jambo. Udafite umugabo akamubona, udafite umwana akamubona, udafite viza akayibona. Haleluya! Mumbabarire, sante ni nziza. Alipanda Shilo. Esilala Maria Sekeke. Naanza kazi sasa. Mu cyubahiro cyawe ndamukiriza mwicara mubwire ngo wamenye amakuru, kuko nta kindi kiza kidukomeza n'ijambo. Ayo data, ndakurahiriye nanezerewe. Matayo, reka kuririmba mu kanya maze mpeze abantu byo kugeza ijambo hano. Nimuheze Imana icyubahiro. Haleluya! Kanisha ngo tugere mu Mutara kwa Joyce. Joyce ya mugabo yari afite, twama tuyimenyekanisha kwa Joyce. Ngo tugere ku Cyanzovu kwa Banyasinzi, nta mwana yari afite, twama tumusigira abana. Bababwire, iyo dufite jambo tuba dufite ikigega, kandi icyo kigega twagikoramo abantu bose badaherukana ibyishimo, haba n'abatazabumvikana n'abagore babo n'abagabo babo, kubera jambo duheze. Jambo akagira gute? Akabaha amahoro, akabaheza ibyishimo. Tangaza mambo Pila. Etala. Mutako mwisanga nimugere muke. Hari umuntu wakomera Imana amashyi menshi. Ayisalalenge. Iyo ufite ijambo rero akora ibintu bibiri binini. Icya mbere aguheza ubwenge buvuye mu ijuru. Ni mu kazi sha. Wowe nimba utazi ko ijuru n'amatayo ryageze hano, nimuzamure. Haleluya! Yakobo yaravuze mu gice cya 3 n'umurongo wa 17, aravuga ngo ubwo bwenge ngo buva hehe? Icya mbere bugira gute? Buraboneye. Kandi ngo bugira gute? Bugirwa inama, kandi bugira n'urukundo. Ubwenge buvuye hehe mu Mana? Iyo dufite ijambo dutunga ubwenge. Isi ishaka abantu bafite iki? Ubwenge. Umuryango, iyo ufite abantu bafite ubwenge uteza imbere. Iyo mudafite abafite ubwenge, mubaho muri abaminisitiri ntibozwa, ba chairman ntibozwa, ba reverend ntibozwa, ba depite ntibozwa, ba meya bo mujyi ntibozwa. Ariko ubwenge buvuye hehe? Mu ijuru. Ndabahanuriye uyu mugoroba n'abazabakomokamo n'abo mufite, mugende mutunge ijambo, abaheze iki? Abaheze ubwenge. Amen. Tarararakarara! Agasirimba sha. Mundamukirize, umubwire ngo ubwenge uturuka kwa Jambo. Hari umuntu wakomera Imana amashyi menshi igira nkomere. Icya kabiri, gukubakira izina. Bikubakira iki? Izina. Uraho da? Kenya yagenderewe mu bagabo. Kuresha nta kibazo, imiterere yawe sinyitindaho, na caractère zawe sinzitindaho, ariko nutunga jambo ratika pasi Partera. ugatunga umugabo witwa Masengesho bisika sodeka. Amen. Nimuvuge ngo haleluya. Hallelujah. Uwo mugabo, isi ntabwo izamenya aller yawe, ariko retour bazayimenya. Bisubiyemo: aller kugenda, Nairobi, Amerika, ntibazabimenya. Nuturara twarayayutse, twataye igihugu. Kandi yarambwiye, jewe mfukamye mu Bibogobogo, mu ruzi rwitwa Gwingi, mu Isarara, iminsi 14, irambwira ngo: "Mata, muzaje hanze." Wowe nimba itarakubwiye, jewe yarambwiye, yarambwiye. Icyo gihe ntawaruzi amakuru ya telefone. Iravuga ngo muzoza muvugira ku byuma, ngo muzoza muhamagarana, ngo n'abantu mubasengere ku byuma by'amatelefone. Aho ndi he? Ndi mu Bibogobogo, mu byasi basaza, mfukamye iminsi 14, nshorewe n'umugabo witwa nde? Witwa Jean n'amasengesho. Abo bagabo bombi ngo ndangize namashiramo umwete. Nico gituma iyo ubonye ndi mu kazi, nza nkora ninshaka icyuya neza gisohoke cyose, hanyuma ibiri aha byose, za jus, za afia, amata, byose n'iby'abere. Ndakurahiriye, ni ibyacu. Yaravuze ngo ibyo ntunze ni ibyande? Dukorera nde? Dukorera nde? Ntimukiganyire ngo muzarye iki. Ntimukiganyire ngo muzambara niki, kuko Koso mu ijuru azi ko mubikwiriye byose. Okay, angasa ayiwa, Jambo we, Jambo we. Ngo arangiza peza ubwenge. Matayo ntararangije segonderi, ntararangije pédagogie sinayirangiza, ariko ngo senge Jambo, uyu mutwe wuzuye ubwenge. Senge Jambo, ubwenge burinjira. Senge Jambo, burinjira. Nubu ufite diplôme ya Bibiliya, nta muntu wankanga uvuga ngo mwe ngo Matayo ntiyize. Sinarangije muri pédagogie, ariko muri Bible niko na diplôme. Undangize namamanuka. Nimuheze Imana icyubahiro, nimuvuge ngo haleluya. Amen. Turatarama kugeza na n'ubu. N'ubu turi hano, mwadutumiye. Njye ngo mwatumiye ijuru n'amatayo, kuko usanga ndi umusore ngufite imisaya uko imeze ni original, nawe iyawe ni original. Nta muntu utari original kuki kumana, twese turi original hehe? Kumana. Ndakomeje ijambo ry'Imana. Ibyo byose umaze kubona ubwenge, hanyuma y'icyo, ayiwe data, izi kubaka izina ntiryubakwa n'amagambo, izina ryubakwa nawe, kuko ufite ibi bintu bingahe? Bitanu navuze. Nubibura izina ukaribura, uzakomeza gusa ku izina witwa runaka, ariko bafite ijambo bagira n'andi mazina bagira gute bitwa. Imana yabwiye Dawudi: "Dawudi we, nguhaye izina kandi nguhaye n'ikigega cy'imbabazi." Iyo wakoreye ijambo, aguha izina, yarangiza akaguha n'iki? N'ikigega cy'ibisubizo. Twasomye amagambo y'Imana, umugabo witwa Elisa. Mvuge ibintu bibiri, ni byinshi ariko mvuge ibi, nimugere gutya ngo ni bibiri. Icya mbere, abahanga babiri baravuga ngo yari umuhanuzi w'urukundo, nabii wa upendo, nabii wa huruma, nabii wa faraja. Ariko ikintu, nta muntu uzakubakira izina. Ukurarinze ngo ndi kubakire, ntibishoboka ko ndubaka iryaje. Twarasirimbye na bakaregeye ngo dusirimbe gutya mu kanogo kera sopetrade mu Rwanda. Twarangiza gutarama tuvuye muri Afurika, ni samedi, tukaba tugenda mu rukerera no kwa revera kado, ataraba revera, akibahanda ku cyumba cya larume kandi ari umuzamu. Yobaye mu ijambo rimwe na rimwe ubutayu buza bwemera bukakugeraho, ariko ijuru riri kwegereza sekariye yawe. Iyo wayigezeho ntawe uzi uyitanga, nta nama. Ndavuga ukuri, twari kumwe na Karegeya, twaragendanye cyane. Inama nyinshi z'abazigaba bari muno muzumve, hari n'igihe mworakara ariko ntimurakare. Ijuru ryaramupashije, yarazamuwe, ndakunda ngo birwanye ntibizoshoboka, ntibibaho. Ariko kera bagaze batwita ngo utuyaye, twese utuyaye, dore twatuyaye, tugatambuka, twagera ku murwayi Kimironko tukaba tumusengera agakira, twagera ku bandi ngo dore twa tugabo twinzerereza. None ubu nyine akanwa baragafunze. Kandi nawe wowe uri muno, nawe waratuvuze ntiwahawe agatuti ijuru n'amatayo n'ijuru ugafite. Umugabo umwe i Kigali yigeze kumbwira, arambwira ngo ntamaye, nushaka usubire mu Bibogobogo ntacu uzageraho. Ejo bundi twahuye i Kigali mfite 2000 by'idolari, mutamika ku note, ndamubwira ngo yewe irya nawe ku note kuko mvuye ku gatuti k'ijuru. Icyo mfite nicyo uza utanga. Elisa ngo ayibere i Dotani, ngo ava mu mujyi. Igihe cyose uzakora ibyo uzakora, isi itazagutahura, ariko ijambo rikurimo uzabikora uri kumwe n'Imana, umunsi umwe abantu bazabimenya. Kandi abantu undi bihutira kumenya umuntu vuba, kuko ni abantu bagira kapasite yabo bagarukiraho, ariko Imana icyo yagushizemo nukomeza jambo ugakomeza kugikorera, umunsi umwe ba bantu baguhunze bose bazakugarukira. Nderesha mambo ya injili. Elisa ngo arangize ikibazo ngo kiba kirabaye. Umwami wa Siriya aravuga ngo ariko igitangaza kirabaye, ninde muntu woba ari muri twe uzi uvuga amakuru twagera ku rugamba tugatsinda? Icyagara cy'umwami kiramubwira yo ntabwo ari twe, nta n'umuntu uri muri twebwe intelligence. Hari umugabo wubatse izina rye, wasenze Imana, wagendanye ijambo, uwarahari, kandi yitwa nde? Yitwa Elisa. Ninde? Ni umuhanuzi. Reka mbabaze kino kintu, ariko reka mpindukane n'abantu baze bacu, mumbabarire. Ubu ndi mu kugenda atekereza ku bintu kavuga kubera iki twagize abahanuzi kuva muri Bijura. Uyu mugabo yarambwiye ngo muri Bijura, uyu reve, uyu mukozi w'Imana, muri Bijura bigeze kugira abahanuzi, ari mu bana barasenga Imana ikora ibitangaza. Muri Bijura bigeze kwicara bahe barya umutsima uva mu ntoki y'umugabo gutya, amanuye gutya, wamutibuka winjira mu rutare, ntawe wahunze icyo gihe. Nguyu bari bafite abahanuzi bakababwira ngo ejo hazabiki hazabiki, ariko mu bantu batutse abo bahanuzi ni abakristo. N'uyu munsi wa none Tubona ko tuba dusirimba hano n'aba basore bose ngo turiya duhungu, turiya duhungu mu nda zanyu mwabyaye uduhungu. Hari amagambo amwe tugomba kuvuga atari meza, akagira impact n'ingaruka kubera kutamenya icyo tugomba kuvuga, kuko umuntu wamize jambo amenya phrase aho avugira n'ibyo abwira abantu. Icyo ngiye kuvuga ni iki ngiki, naranabivuze ejo bundi. Umugabo witwa Rukema w'Abasama yigeze gusenga, Imana iramubwira ngo inka muhaye mushaka iri munsi y'igiti, niho amapepo yayifungiye. Nta muzungu urerekwa icyo kintu, ariko bagwanije muzehe Rukema ni abantu b'abakristo. Ndakomeje. Umugabo witwa Siraheli, menyekanisha Imana ahuri, niyo topic, menyekanisha Imana ahuri. Umugabo witwa Siraheli, umugabo ise yabwiye ngo ntuja mu ivugabutumwa, inkima zamaze ibigori, kandi mu kintu kiza cona nabi ibigori inkima niyo ya mbere. Siraheli yamazamuka no kuri rubeta, abwira inkima ngo wankima we, ngomba kumenyekanisha Imana yanje mu gihe cyanje, manuka. Kandi rubeta iyo imanutse n'utundi twose dutoya ndahise kuvogera, Imana itanga imbaraga. Tekereza aho inkima yamanutse ikagera mu rubemba, ariko nta muntu wabaye sponsor ngo avuge ati reka ngurishe inka 5 cyangwa abagabo 60 bagurisha inka 1000 baheze Isiraheli aje mu Isiraheli kuja kwiga, cyangwa aje kubwira Imana ngo Mana twongerere. N'ubu Isiraheli byaraje. Abagabo b'abarevera bara baganira ijambo ry'Imana, bamenyekanisha Imana, twakira agakiza. Umugabo akambara ishati icitse, kandi twagera mu rusengero ngo twanezerewe uyu munsi, ariko Mana watugiriye neza. Twaje kureba amaturo, ntitwagejeje habe n'10,000. Hano nda haleluya, ndimo gusenya ibintu. Amen. Vuze ikindi. Bakazana umurwayi wahwereye, urabizi iwanyu mu Rurambo, iwanyu urabizi Burundi, n'undi wahwereye utayugenda yapfa guturuka hariya ngo ndakize we, umuntu akamata. Ba bantu bakoze wa murimo nta kubabwira ngo asandi, nta no kumugurira n'ikirato habe n'isogesi, kugeza n'ubu n'indwara. Ariko abazungu umuntu gusa azamenya gucuranga akopanyema y'ikidari, apana ngo yasengeye umurwayi, akopanyema gutya bakamwambara bose, konseri bakazimukorera, umuhungu akazamuka. Ariko twebwe ntituranamenye n'akamaro k'iki gitaramo, kuko tuba tumenyekanisha Imana ino. Igiswahili ntitukibwiriza Abanyakenya baraha, nta n'umwe uri aha ngaha. Turangiza ntituzi strategie twamenyekanisha mu Imana yacu. Ni bande bafite impano? Ni twebwe. Ni bande shobora kigashira ibintu bikaza, ibitangaza bikaba, ntawotekereza ngo yeme mureke twandike n'ibitabo. Kugeza n'uyu munsi wa none dufite abanyabwenge bangana gute, ariko ibyo bintu ntibibaho. Elisa, nagarutse kuri Elisa, ndamukunda Elisa, nimuheze Imana icyubahiro. Haleluya! Perezida w'igihugu hari, efanteri zihari, abize bahari, umutipe gusa ari mu ihuduma idotani gusa ataramye data, ntucurange da, ntucurange, ataramye data gusa. Igitaramo umwami aravuze ngo nimuje gushaka ahandi ngo bamabaze ejo. Ndagutangarije, nukomeza kumenyekanisha Imana aho uri, nibashake abanzi bazi ijoro ntibazagira icyo bazagutwara, nibashake bazi ku manywa ntibazagira icyo bagutwara. Iki kurimo kirakomeye cyane kuruta icyaha. Itonde da, mvuge bino bintu. Bibiri ijambo ry'Imana rirambwira ngo waba umwe mwoba babiri. Gehazi avuza induru aramubwira ngo muzehe, ibiri aha hanze ni agahomamunwa, turapfuye, akazi ntaho kataba, habe nabo muri kumwe nabo mu nzu uzoza ubasengera bamenye Imana yawe. Jewe uyu sinzavuga abandi cyane, nabo twagendanye naje ejo bundi data yarambwiye, nibutse umunsi nigeze kukubwira ngo ntiwize nawe ntugira diplome uzaje. Ndamubwira ati muzehe nzagusiga hano kandi tuzatuvugana. None ejo bundi yarahunze nabo mu bahunze. Ndamubwira ngo kukubakira inzu, ubu naguze ikibanza, ngiye kumubakira inzu. Data umushahara, nushaka kureka kubyumva ko ndayubaka. Cya gihe yambwiraga ntabwo yabyumvaga, nta mahizo utararangije, nta diploma, ntiyabyumvaga. Iwe yarebaga ibigaragara. Naho bari mu ishamba wenye kuwa na maombi wanapepeta na kutengeneza kila kitu kinaenda salama. Elisa ngo arangize, ngo ahita asengera Gehazi. Gehazi arahumuka. Ayo makuru murayazi. Manuke ku ijambo ryanejeje. Ngo arangije, ngo asengere ba batipe nabo ngo bama bahuma muri biti, ngo ahita ababwira ngo reka mbajane aho mwakagombye kuja. Reka nkubwire, succès ntiziza kubw'amagambo, iza ku bikorwa. Ese succès mu Kinyamurenge niki? Succès mu Kinyamurenge niki? Succès? Ishema? Ishema. Reka dukoreshe ishema. Ishema ntiriza riza kubw'amagambo, riza wagize gute? Wakoze. Succès, mbisubiyemo cyane. Murashaka succès? Nimuve mu magambo, nimuve ku gatorero, nimwongere mushake Imana, nimusenge. Hanyuma nimara gukora, succès muzayibona. Nta muntu uzi uhabwa ipeta atararikoreye. Ntiwoba koloneli utabikoreye, ntiwoba perezida utarabikoreye, ntiwoba meya w'umujyi utabikoreye, ntiwoba revera utarabikoreye, ntiwoba umukristo utarabikoreye. Succès. Ngo bageze muri headquarter y'umujyi, umwami ati turabica, ninde ufite ijambo? Uwo bazanye niwe ufite ijambo. Aravuga ngo ndakwishe, kandi perezida avuze wohakana. Ariko kubera ubwiza bwari kuri nde? Bwari kuri Elisa n'ijambo ry'Imana n'amasengesho, ijuru ngo ribaramutabaye. Umwami aravuga ati okay, icyo uvuze kirumvikanye, ahubwo nimubaheze ibyo kurya barye. Baje kuvuga ngo Imana ya Isiraheli yamenyekanishijwe nande? Na Elisa. Uri uw'agaciro hano muri Kayore, uri uw'agaciro muri Nairobi, uri uw'agaciro muri ya nzu utuyemo n'Abakenya. Womenyekanisha Imana mu Bakenya kandi bakavuga ngo iyi ni Imana. Nimureke kurangara, mumenyekanishe Imana. Iki si igihe cyo gusinzira, ni igihe cyo kumenyekanisha Imana yacu. Nafunguye ishuri rya nursery. Ushobora kudasenga ariko ibikorwa byawe bikamenyekanisha Imana. Ndanezerewe, reka mbitangire. Haleluya, haleluya, haleluya! Fata abana 21 batarimo ab'iwacu mu nzu, bose bamwe badafite ba nyina na ba se, ndababwira ngo nimuze mwige Matayo, nzoza mbishurire. N'ubu uyu ni umwaka turangije, tugiye gutangira wa kabiri. Ubu abo bantu bose biga n'abo bana na ba nyina n'abadafite ba nyina na ba se baza bambona ngo papa, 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 papa. Reka amagambo. E Bwana Mungu wangu, nalia ninachoka, uje ukae nami mimi mwana. E Bwana Mungu wangu we, nalia ninachoka we, uje ukae nami mimi mwana. E Bwana Mungu wangu we, nalia ninachoka, uje ukae nami mimi mwana. Ni bande bakoroganye? Ni Abakristo. Ni bande baba baca mu makanisa? Ni Abakristo. Ni bande baba basubiranamo? Ni Abakristo. Ese kumenyekanisha Imana ni ugucigakurikamo? Ni bande baba bitana abarozi? Ni Abakristo. Ni bande baba basebanya? Ni Abakristo. Nimumenyekanishe Imana aho muri, nimuve mu magambo, nimuve mu gusebanya. Iki si igihe cyo gusebanya, ni igihe cyo gufatana urunana kugira ngo mubake ubwami bw'Imana. Muri mu bwami bw'Imana hano, hano ntabwo muri magambo yo gusebanya. Bise abandi amazina badafite, ngo jasi noyoborwa na runaka. Isiraheli yabonaga ufite impano bakamushigikira, ariko twebwe Abanyafurika, Afrika, waombaji wa Kristu hatujui kusamini huduma ya mwingine. Elisa ngo arangize, icyubahiro kigaruka muri Isiraheli. Imana imubakira izina kubera ibikorwa, ntabwo ari amagambo. Nimuve mu magambo, mureke dusenge Imana ihindura amateka. Iki ni cyo kinezeza. Twasomye amagambo y'Imana, umugabo witwa Hezekiya. Nimuheze Imana icyubahiro, nimukomere Imana amashyi menshi cyane. Mpeni Bwana utukufu na nguvu, we amwabudu Bwana kwa uzuri wake, ila la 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 la. Utukufu na nguvu. Amina, amina. Amina, Amina, oh Amina, usifiwe Jehova. Amina. Amina, usifiwe Jehova. Senakeribu akatuma ujumbe akasema ya kwamba, Hezekia, wewe na huyo Mungu wako Maidasoni Maidani mtakwenda matekani. Kumbe pana mwanaume ambaye anasimama kwa neno. Maneno matatu ya Hezekia. Neno la kwanza, akakarabati nyumba ya Mungu. Neno la pili, akarudisha kusifu na kuabudu ndani ya kanisa. Neno la tatu la Hezekia, akajua mahali pa kupeleka shida zake. Ibi bitaramo dufite muri Amerika ntituzacara gutya, muri Canada ntimuzicara gutya, Australia ntimuzabibona. Ubaza bariyo bari kuri za TV barakurikiranye, n'ubu wasanga bakurikirana, ariko uyu mugisha ntibazawubona. Rero nimushake Uwiteka bigishoboka ko abona, mumwambaza akiri bugufi. Umunyabyaha areka ingeso ze, ukiranirwa areka. Hezekiya aravuga ngo ubwo bikomeye nta handi ngomba kubijana, nipande kanisani. Akachukua kitabu, kamwambia mzee, hapa kuna barua, hapa kuna barua, hapa kumeletwa kazi hapa mzee, na hii kazi inatushitaki mimi na wewe. Umugabo uzi ijambo, na hii kazi inasema nini? Wewe Mungu na mimi Hezekia na taifa letu lote tunaenda utumwani. Kisomeza kimwe, hari abashosi baje kusarira. Umugabo witwa Revera Karundi yaravuze ngo hari abashosi baje kusarira no kuganira, ngo ntibagire ubunebwe mu gutekereza ngo no kureba kure. Ngo arangiza aravuga ngo sinabijana ibi bintu mu nteko, sinabijana ngo mpamagare abagenero, ariko ngomba kubijana hehe? Mu rusengero. Ndahandi tugomba kubenekanyishije Imana. Iyo tuvuye hano tugomba gusohoka, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nimugende ku isi yose mubwirize abantu bose ubutumwa bwiza. Ariko ko ndibaza, muri iki kinyejana ni gute abantu aho twavuze ubutumwa tugeze mu gihe cyiza, igihe cyo kugira ngo duhindure abantu, ahubwo isi kiraduhindura? Nimurebe kuntu tugomba guhindura bino bintu. Amen, amen. Aliyeleta ujumbe ni nabii Isaya, kamwambia mzee, sikia, huyo Senakeribu ambaye umepata barua yake hautamuona tena. Ndahanuye uyu mugoroba, icyari kikugoye nikigende mu izina rya Yesu Kristo. Mbisubiyemo, icyari kikuremereye nikikurekure mu izina rya Yesu Kristo. Ngo arangize akora igikorwa gikomeye, nicyo cyanejeje. Ngo abone itangazo abwira abantu iri kumwe nabo, ngo bafite amaboko y'umubiri ariko iri kumwe natwe. Nimumenyekanishe Imana yacu iri kumwe nabo, bafite imbaraga z'iki? Z'amaboko y'umubiri, ariko iri kumwe natwe. Nituremesha abantu kandi nitwongere dukangurire abantu, nibongere babone imbaraga z'Imana, babone Imana ukuntu ikora, babone n'Imana ukuntu ihindura. Nta kindi kintu cyiza gikomeye muri iki kinyejana ni ukumenyekanisha Imana yacu. Kandi ntusohoke hanze iwawe, nimba bikomeye wamuhera mu wawe. Niba udashoboye, nibatura umugore ishoboye, nakubyutsa nimubyuke, kuko muri mwebwe hariho miliyoni z'abantu zihazize. Izo miliyoni zisanga muri mu bunebwe, mutarimitse Imana mu nzu, muri hari imikomo irindi. Ndabibabwiye ibi mumbabarire kuvuga ikintu. Twagiraga urwembe rumwe mu muhana, urwembe rumwe, abagore bakarushamo inzara, abakobwa nuko n'abana nuko, cyangwa akanefu. Ariko ubu turi mu kinyejana aho ushika ukabona kuko n'inzara zawe zitagihagije, ukagenda ku bandi bakoze umushinga, ibikorwa byabo ukabateza imbere. Ariko twababaza umwe mwese hano, umuntu ugira iyo vision yo kugura biriya bikoresho byose n'ibyo gusiga inzara no kuzica, kugira ngo ahubwo mu bijanye na santé ubuzima bukomeze, ntahishuriwe. Twagera mu gitaramo akamarenza ukuguru kukundi, ntaririmbye. Twagera mu gutanga amaturo, ntatuye amaturo. Icyacu niwe muntu wa mbere utagitura. None se urimo gushaka ngo tukubwire gute? Indirimbo za Okobu tuziririmbye, iwawe nta nibature, iwawe ntuse. Reka mbabwire, Satani ntafite ubunebwe. Revera Kado yaravuze ngo turwana n'imyuka y'ahantu ho mu kirere. Satani afite umuvuduko, amashami yiwe ba Illuminati n'ibindi n'ibindi birazamutse, biragagaye. None abantu basengaga mujimije gusenga, abantu bato nimwongere muvuduke mu gusirimba cyane, musome ijambo cyane, musenge cyane, dukorere Imana cyane, tumenyekanishe Imana yacu. Watanze 2000 kugira ngo usentize, ntumvishe ko bashakuje, wabyumvise? Iyo niyo capacity tuzi gusakuza, ariko kwihuta mu gukora ikintu cyavuga sente. Ubu tugiye gutarama, ibintu bigende neza, n'ubu kiravuga neza. Ninde wabishuriwe? Niwe sente. Ariko bandi gigigigigi tuzi aha turabizi cyane. Hezekiya ntiyavuze mu magambo, yeretse Imana ibikorwa. Igihe twasohoye Farawo, abantu baratubwiye ngo namwe muza, ngo muza muya, ngo muza musa, mwebwe murasohora indirimbo dufite amapataro angana gutya, ipataro yo kwambara nk'abagabo babiri bakayijamo kabisa. Ariko ntitwitaye ku bantu. Reka nkubwire, reka kwita ku magambo y'abantu. Abantu baravumye muri iki kinyejana. Kora Imana, umenyekanisha Imana aho uri, uhere mu rugo rwawe, uhere no ku buzima bwawe. Jewe ndavudutse, nta munsi n'umwe no kwita ku bantu baca intege. Uyu mugabo twigeze kuva i Kampala, arambwira ati kugira ngo uzakomere, va mu bitaramo byo mu nzu gusa, ngwino ugende uje kugura ibitabo Kareme. Ngenda nawe tushika Kareme, ngura ibitabo. Mfite bibliothèque no mu gikapu cyanjye harimo ibitabo bya commentaire, ntiwabona ibintu. Tugenda i Kareme kwa Hegimani, niwe wabigishije, tugura ibitabo, turagaruka. Ja muri Tanzania kugura ibitabo kubera iki? Kugira ngo ndebe ko novuga ubwami bw'Imana mu gihe canje, menyekanisha Imana. N'ubu uko ndayimenyekanisha, n'ubu mvuye Kasarani, mvuye Dulayi, ejo zaba ndi Kitengela, nimara hari igihe zamara n'imyaka 5 mutasubiye kumbona hano. Peruka hano 2008, kuko aka gatuti kari ku isi yose. Lubumbashi irankeneye, Amerika iragukeneye, South Africa iragukeneye, naje irakeneye, ahantu hose aradukeneye, habe no muri ba mayibobo baradukeneye, n'ahantu hose aradukeneye, n'aha aradukeneye, habe n'aha muri Kayoli baradukeneye, nawe baragukeneye. Ariko tuzajayo uri mbokomboko. Ni ijambo ry'Imana murishire muri mwebwe, mwongere musenge, dushake ubwiza bw'Imana, tumenyekanishe Imana, tuve mu magambo, tuve mu macakubiri, tuve mu bintu byo gucikamo. Umuhano umwe wabamo amakanisa 40, 40, umuhano umwe gutya hano n'aha. Mwagize 5 mukagura ikibanza, mugasiga building, uzaza uza mukabwira ati twebwe visa yaje, mwarangiza mukarimusigamo. Mwava muri Amerika akaba ariho muca mukurira indege, mukaja kubaka muri Congo, mukaja kubaka i Burundi no mu Rwanda. Mwarebye kure ngo tugomba kugira ibyacu by'Abarundi, natwe babahiga ngo natwe ibyacu turigira. Ijambo. Bw'Imana walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika kwa mwenendo wao, wengine wasiyomjua. Bare mwabonye ubwami bw'Imana bukamo intumwa zose urunana. Bamwe baravuga ngo tuje mu mirimo y'igikoni, abandi tugabura ijambo ry'Imana. None aba ngaba ngo natwe abagorora babasizana tugire iryanyu. Ni iryanyu nyine, si ntabwo ari iry'Imana, ni lenu. Ngo twebwe abasita batendere, ngo natwe tugire iryacu. N'ejo bundi nabwize nageze hariya nani iriya Gidulayi, sanga bamwe ntibaza mu giterane ndimo, ngo ntibaza bahuza. Nimurangiza ngo ko muragenda habe na Amerika, ntacyo tuzashobora. Duhindure système, tumenyekane, tuwe umoja wa Kristo. La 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 la. Pamoja wa Kristo tulijenge kanisa. Iyaya, tulijenge kanisa. Pamoja wa Kristo tulijenge kanisa. Abakristo nta kibazo bafite, mwabashumba mwe naje ndimo. Nimureke tureke kuvanga ibintu. Ibiri ahangaha n'ibyo biri iwacu ni Bugande. Bari bamaze imyaka kigera ngo kuri ngahe bamwe bataja muri rusengero, abashyitsi baza muri rusengero, abakristo bakaba bakomeye ngo ntibajayo. Ninde mwazanye ino? Ninde mwazanye? Mwaje muhetse ko mwese mwaciye ku mipaka? Ninde mwaje muhetse? Mwaretse tukamenyekanisha ubutumwa bw'Imana. Ahubwo twari kwigabura, bamwe bakaja mu iriya hirya, barangiza tukagira Abanyakenya nka 20, tukagira nk'abakristo batanu, tukabona kuvuga ubutumwa, twarangiza tukaribasigira ikanisa. Ubwo nibwo butumwa. Ariko nzuba kuvuga byarangiza viza yaza ukagenda ugasigaho mwene wanyu, ubwo si ubutumwa, ni amafuti. Ntituba dukora icyo ijambo ry'Imana rivuga. Twarangiza nacyo gituma tuba turwanira n'amaturo, tukanarwanira izo ntambara. Naje ndazifite. Matayo yarangiza ngo ifaranga ziri mu kujya runaka na runaka. Igitangaza kirabaye, n'umuporotokole akaza kuvuga iby'ifaranga by'urusengero. Nimureke tumenyekanishe Imana, tuve ku magambo. N'udatanga icya 10 nawe agatangira kuvuga, va muri ibyo. Iyo ndirimbo uririmba yogenda igakiza abantu ahirya, uko kuramya uramya kokiza abantu ahirya, ariko amagambo tuyavemo. Nitwe bagabo bo guhindura isi ikamenya Kristo. Tumenyekanishe Imana muri Nairobi, nicyo kinyejana amacakubiri ntiyemewe. Murashaka kuvuga ngo bamwe ni aba Kefa, ngo n'abandi ni aba Apolo. Mureke ibyo bintu, dukorere Imana sérieux. Protokoli, chukua Biblia. Nta protokoli uza wicara. Uza wicara gute wowe? Nigeze kugera ikarimwe mu ikanisa ry'Abakongomani b'Abafurero, kandi bene wacu baho hafi cyane baravuga ngo ivugabutumwa ryageze neza, kandi ngo umuriro watse, ngo ifaranga zatanzwe z'abavugabutumwa, ngo twagize amadepanse yo mu rusengero, ngo none ngo turabaheza nkeya. Ndacitse no kuruka Imana. Ntimwumva abadayimoni ko bateye? Muraduheza nkeya gute? Twebwe biravuga, Yesu aravuze ngo namuhubiri apewe riziki yake. Muba mugize gute? Abakristo baza bitegura, mukararika umuvugabutumwa, zitanzwe nimba ari 1000 kimuhe, byaba 2 bimuhe. Mbwira uwo mugabo wa Kalemi, ndamubwira ngo muzehe, kandi mubwira mu gifurero, namubwira ati muzehe, ifaranga waya wari umuriro, wari umuriro, uri umuriro. Ifaranga zivugabutumwa urazitemaguye, nurangiza ngo mwagize amadepansa. Twamamaza ubutumwa, korera Imana. Ahubwo niba zitanuzuye nimukorere mu giseke muheze umuvugabutumwa. Biblia ivuga ngo Paulo alipohubiri injili, alipofika katika kisiwa cha Melita, akahubiri kwa baba yake na Publio. Baada ya hapo wakasemezana, wakasema tumupatie kila kitu chochote anachohitaji. Mvuziri ya Karemi, simvuze hano, hano ndabyo mugira. Ariko nimba binahari, mugende, icyo ni ikintu kibi, ntabwo ari cyiza. Ariko ndicohaba kuko muri abagabo bifura, ariko nakibonye kare. Mumenyekanisha Imana. Ntitwaje muri Nairobi ngo tuhasige vide, dukorere Imana, dusige umunara muri Nairobi. Abakenya bazaza bavuga ngo Wakongo hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni warokole, hawa wameokoka. Ndabizi kono ndamashimwoko. Ubundi iwawe womora igikomere, ukaza ukikora, amaraso azava, warangiza igishuti ukagikanda neza, wabona amaraso arasimbye, umuntu akavuga ngo "Shi, ndakize." Imana yantumye kuza kubabwira ngo tumenyekanishe Imana muri iki gihe cyacu. Iki si igihe cy'amagambo, si igihe cyo gucikamo, ni igihe cyo gukorera Imana. Nimwakire ijambo ry'Imana. Data, mu izina rya Yesu Kirisito. Larisa si prepare. Iri jambo ryumvikana, iri jambo rikora imitangazo, ijambo rihindura muri byose, muri byose. Reka dutunge kwizera, dutunge gusenga, dutunge ijambo, dutunge ubwenge, nurangiza utubakira izina. Jewe ndi umukristo, cyo ni ikintu gihumuriza umutima. Kaduhumurike muri iki kinyejana, iri jambo ryawe riduhindure kandi ibitangaza bibe. Aba bose bari aha ngaha, ndasenza umuntu wese amenye kuko mu rugo rwe agomba kumenyekanishamo Imana, n'abo baturanye amenyekanishemo Imana, no hirya no hino amenyekanishemo Imana. Iki ni cyo kinyejana cyo kugira ngo tugukorere, abatakuzi kugira ngo bakumenye kuko ari wowe gisubizo. Tugukomeye amashyi kuko ari wowe gisubizo muri byose.